kanicari mu gasonga bugari nicemo neza ngwe na rimwe ki rwose iyo ningeso nta mahirwe yandi ya kabiri wenda shobaka kuvuga kuko atazi uburemere cyangwa se kuko ahiriwe n'urushako reka bivuge muri ubu buryo bubiri cyangwa se butatu uburyo bwa mbere uburyo uvuga ngo nicyo gituma umuntu azasiga se na nyina akabana n'umugore wa Karamata ibiri ivuga umugore wa Karamata ntivuga umugabo wa Karamata ariko ubwivuze ngo akabana n'umugore wa Karamata ni umugabo n'umugore baba bagomba kubana Karamata ni nako bibiri bivuga sinsubize inyuma singabanya sindi bwongere bose Eliane ndamushyigikira muri icyo gikorwa avuga ariko induru yavugiye munsi y'urugo rw'umuturanyi aravuga ngo bano ndindi yo nduru ivugira munsi y'urugo rw'umuturanyi ntikagira iwanje ni nako kuri ibyo avuga ni ukuri ndamwifuriza ko bitazagera iwiwe se Cameroni arehura namwe ruti nandi kumwe na Mutesi abantu bange batangira kugenda babihuza bakavuga bati pasteli Claude na Mutesi Cameroni bose yange sibahuza bahuza ko we na Mutesi kwa mwarajyanye Cameroni mwaba mwaragiye mu izo gahunda nyine zanyu we n'abantu bacike ko ari n'ibyaha mwakora mwabikorera mu Rwanda mugafatimuga crutches mukajya gukora ibyo byo nk'ibyo nyine hanze y'igihugu sinzi impamvu abantu babitekereje gutyo usanga nyine biri sinzi ubwo kuma batabike ukumva atari yo mpamvu y'ukuba mwembe muri mwenyine mwagiye wese afite umuryango ndakeka ko cyo gikorwa cyabajyanye umuntu yavuga kuti nibyo koko ariko kuko nta muryango reka bamubwira rutyo byo byibishwazi ko rero hari igihugu magutyo abantu bakagukeka kuko Pasteur Mutesi tuziranye muri 2002 ubu tugeze ubwibaye imyaka ingahe 21 ni numwe mu myaka 21 rero tuziranye na Pasteur Mutesi ni imyaka yemera ko umwe yabaza ubundi ni imyaka itwemera ko umwe yabaza ubundi ni imyaka itwemera ko twaba dufitanye ubushuti bwa kivandimwe bw'inshuti Mutesi twarasenganye Mutesi twarakoranye mu kigo kimwe kimari cya banke cya kopeke imwe nashatse gutangaza ababyumva cyangwa se ababibonye bo barabizi abatubonye dukorana muri icyo kigo barabizi Mutesi twarakoranye mu buryo bumwe cyangwa se ubundi mu kindi kigo Mutesi ni umukozi w'Imana ni pastor ndi pastor sinibaza rero umuntu waba wubatse urugo ufite umugore cyangwa umugabo batekereza ko pastor Claude na Mutesi bagiye muri Cameroon kuryamanirayo cyangwa se gusambanirayo uwo ngo navuga ngo Yes, tekanizere ko gahunda zimeze neza nizere ko muri amahoro nta kibazo na kimwe gihari natwe turakomeye turashima nyagasani turashima Imana we utameze neza bitewe na condition y'ubuzima urimo ihangane isi niko imera tubaho mu buzima busimbura na mugani nyine wa padiri uno munsi abari byiza ejo bikaba ari bibi abanyarwanda bo bati ubuzima ni gatebe gatoki uno munsi byagenda neza ejo bikanga Ariye haba ko kwiheba rero cyangwa se ukumva kibazo ari ibyawe cyangwa se byabamwe. Uri umuntu mu rwego rwe ahura n'ibibazo bingana n'urwego. Arimo gusa cyo turushanya no buryo twakira ibibazo turimo. No munsi ni kwa kabiri ku itariki 7 n'undi z'ukwezi kwa kabiri. Ngiye kuganira na Pasteur Claude turaganira ku ngingo zitandukanye hagari ubwa mbere tugiye kubana nawe ahanga kuri Baraka TV dusanzwe tubana nawe tukaganira akaduha ibitekerezo ku bintu runaka cyangwa se nawe tukaganira ubwe ku giti cye no munsi rero twifuje ko twaganira nawe ariko nifuza ko twaganira mu ishusho itandukanye niyo dusanzwe tuganira reka tumuhe ikaze atangire asuhuza abakurikira Baraka TV natwe ugaca dusuhuza Pastor muraho neza murakomeye turashima Imana murashima Imana yego na mahoro nta kibazo no kuri turashima urukundo rw'Imana n'imbabazi za Kristo kugira neza n'ubuntu bwayo bw'Imana imbabazi ze nizo zituma tudashiraho iz'abantu zirarangira
uracyaba konje bakabyura byarangiye ariko Kristo ibya Kristo nyuma y'imbabazi nta rubaza niyo mpamvu rero dushima Imana n'abantu bayo sinavuga ngo bakeya kuko abantu b'Imana ni benshi rero abamwe ndiye bose bakizera izina rye abo yabahaye ubushobozi bwo kwitwa abana b'Imana kandi kubaho kwabo ntibyavuye ku bushake bw'umugore cyangwa bw'umugabo ahubwo babyawe n'umwuka wera w'Imana nakoze cyane nsubije rero abakurikiranye Baraka TV ku isi yose ntabwo ndi buvuge mu Rwanda ngo Congo ngo Tanzania Kenya Uganda cyangwa ngo Amerika Canada Australia mu Burayi mu Bwongereza n'ahandi hose reka tuvuge aho hose badukurikirana muri Afrika yose East Africa nigabane 50 n'inga ibihugu 50 n'abinga bya Afrika Burayi hose hose ku isi hose all nation uwiteka abahire kandi abakugisha yego abakurikiye Baraka reka tubasabe umugisha abaje baronka umugisha kabisa ako mu cyongereza harya Baraka ko blessing blessing yeah umugisha cyangwa umugisha umugisha migisha stipendi ni ukushaka kugivuga muri Tanzania hari indi yitwa Baraka TV yego kwa hiyo ngoje tusalimie watu wa Tanzania ambao wanasikia lugha ya Kiswahili tusalimie watu wa Baraka TV Tanzania na wajue ya kwamba Rwanda kuna channel nyingine ya TV ambayo ya mtandao ambao unaitwa Baraka TV. Kiongozi wa Baraka TV anaitwa Niyonsaba Arberi. Kwa hiyo inabidi Baraka ya Tanzania na Baraka ya Rwanda nyote muambatane mwe mtu mmoja ili kusudi mwe mnapeana vipindi vipindi. Asante sana. Mungu awabariki. Awabariki sana mama. Asante. Yes, pastor tuguhika zero no muri turatangira mu isengesho. Kugira ngo iki kiganiro ari gihe ukore ikiganiro kikaza kuba kidashimisha umuntu biteye n'uburyo cyakozwemo. Yego. Ariko niyo mpamvu ngo ndakuvuga ngo iki kiganiro katugikore kugira ngo Satani ataturiganya tukaza kugira abo tuza gusenya. Reka kino kiganiro kize kuba icyo kubaka umukozi w'Imana rero reka twe gutana cyangwa gukora ikosa ryo gutangira ikiganiro tudasenze. Reka ngusabe none turagize nyagasani kugira ngo dutangire kino kiganiro. Sawa kamaze ndimba karimbo gato nyemerera ngenda ni nawe bana nkukwe noki yagenze nyoboreshu kuboko kwawe unyerekeza ushaka hose nubwinziri itagaragara umeze njyane nawe mwami ntabwo nahangara kugenda nari kumwe nawe mukiza nagoswe n'abanzi igihumbi dore imitego intaye hagati urije rwose ntiyabona umeze njyane nawe mwami ninguma mu maboko yawe sinzabanyitaye ku byisi nta kindi nzira tana rwose keretse wa musaraba wawe Yesu ubwo nzagera isiyoni umeze njyane nawe mwami data twese Imana ikomeye se umwami wacu Yesu Kristo mana ya Abrahamu na Isaka na Yakobo Israeli ndagushimye munsi nk'uyu kuri tariki ya 7 z'ukwezi kwa kabiri mwaka w'2023 ni wowe uturinda mu gihe mu bihe iminsi kaza imvura ikagwa igahita aho hose ijoro rikaza amanywa akabaho ibyo byose turabigushimiye ko witwa Imana ishoboye byose waravuze biraba rero utegetse birakomera ngwino uganze kandi utegeke muri iki kiganiro ntabari twe ahubwo izina ryawe rihabwa icyubahiro Yesaya yaravuze ngo uhereye mu bworo bw'ikirenge ukageza ku musatsi wo ku mutwe ngo nta hazima hahari aravuga ngo tumeze nk'ubushwambagara bwambaye ubusa mwami Imana rero uko niko tumeze uhereye mu bworo bw'ikirenge ukagera ku musatsi wo ku mutwe tumeze nk'ubushwambagara bwambaye ubusa ngwino turinde rero udukomeze
Mwami Mana urinde kanwa kacu ururimi rwacu kurusha ibindi byose birindwa, intekerezo zacu zose uzerekeze kuri wowe Kristo, maze Data twese ubari wowe utura muri twebwe, natwe duture muri wowe. Ibyo byose tubashishe ku bandi bose bagiye gukurikirana iki kiganiro, maze abakireba n'abacyumva bose duhererwe hamwe umugisha, kuko witwa ndo kandi ushoboye byose. Abarwayi wakize, abashonje bagaburire, abambaye ubusubambike, Mwami Imana bari mu nzu z'imbohe, abari mu mabohero, mu magororero, abo turabasengeye. Abarwayi kwa muganga ubakize, abafite ibazo bitandukanye babuza akazi ubaha akazi, abafite amadeni bishyura amadeni, abose tubasabiye umugisha mu izina rya Yesu Kristo umucunguzi wacu. Amen. Amen. Wakoze. Wakoze cyane namwe. Yego. Basi sigana nandi kuvuga ni ndashaka ko tuganira. Ntabwo nagiriwe ubuntu ngo kuba watanze ibiganiro bimeze bityo nina basha kumenyana nawe. Bikaba ari simbitinda ariko dose nababiganiraho. Mu makuru nzi wakoze divorce 2014. Yego. Na nubu ngo uko ngusura mu rugo nisa turi kuganira nagusanze mu rugo. Ngo turi kuganira. Reka se nubita cyane kuri divorce. Ko navuze ngo n'umunsi nshaka tuganire ikiganiro gitandukanye n'ibindi abakunzi ba Baraka babonye tuganira. Hari divorce ziri ukwinshi nubwo tubona iriya imwe, ariko ngerageza kugenda nganira n'abantu batandukanye no guhamagara ukamubwira uti ibyo bintu urushaka kuvuga nubwo urukwibwira ko ari byiza ariko biragusenyera. Akubwiye uti maze icyumweru cyangwa se maze umwaka narara n'umugabo mu cyumba kimwe, umugabo yaragiye mu cyo cyumba, nanjye naragiye mu cyanjye, yongeye ku cyanjye giti nkavuga ko ari divorce y'ibanga y'abantu babiri nubwo abayinsangije ariko baya divorce. Hari divorce rero ishobora no guterwa nanone no gushaka umuntu udakijijwe, ukijijwe wowe ariko amarangamutima y'urukundo akaganza kagakiza akakurimo akavuga uti reka tubane wenda zahinduka yagera mu rugo ukabona ntibihura. Rero imbaraga z'umucyo n'umwijima buriya birahungana. Mugejeje mu rugo rero ntimuhuze n'indi divorce yanyu mwembi ariko itagaragarira abantu. Hari n'indi divorce dutindaho uyitubona Claude tukumva ko yatandukanye n'umugore tukagita divorce kuko nyine ari igaragarira amaso y'abantu. Ariko ane divorce zirimo bwisho zitabasha kuba zabonwa n'abantu ziriyo indani nyine nuko gutandukana. Ejo bundi naganiriye n'umugabo ambwira uburyo umudamu we atari yamuha igishoro ngo agiye gukora, yari muzima amuhaye igishoro agiye gucuruza ibintu, aragenda abona n'umugore aramuyayura atahamajoro akamubwira ati nari nyine mu kazi yabipanze n'uwo mugore. Umugore akamubwira uti nibyo twari turikiri mu kazi. Umugore aza kujya afata gahunda akajya yisenya agasohoka n'abandi bantu ibintu nk'ibyo. Noneho kugira ngo amufate rero umugore yaryamanye n'umugabo, nuko umugabo ntiyamwishyura atamwishyura mwiba telefone umugabo umugore yibye telefone umugabo. Yego. Kandi umugore yarafite umugabo. Iyo umugore yarafite umugabo ari nayo mwaje cyo. Eh nundi mugabo yarafite umugore. No nyiri kwibwa telefone yaravuze ati ngewe na we yagaragaje ko atazi uwo mugore. Avuga ko yibye telefone kandi yayimwibye bari kugiye ute bari kuri cyane. Yatangiye ikirego. Yego yatangiye ikirego. Barayitwakira. Barayifata avuga ko telefone yaburanye 180,000. Yego. Uwo mukuru ko yaburanye 180,000 mudamu umuntu yaramuhamagaye. Ubwo uti ndashaka kumpa serivisi muzutanga bati duhurire hehe ndaragenda nyine bahita bamuta muri yombi. Bamutaye muri yombi telefone cyakora barayibona amafaranga niyo ataraboneka ngo umugore avemo. Yego. Uri kumva naho ngaho umuntu bireba kandi ngo birashoboka ko amafaranga atanaye atwaye. Birashoboka ko amafaranga atanaye atwaye ariko kugira ngo byitwe ikirego. Yego. Acyahawe uburemere. Kumva nk'umuntu wabyumvise atyo cyangwa se nk'uwo mugabo tuganira nge mu giti cyanje numvaga iyo ngiyo ari divorce ariko hari umuntu ushaka byo gushaka yarambwiye ati ndi umugore wanjye ndamukunda ndamukunda. Hari umuntu ujya mu rugo agiye kubaka pe kuburyo icyaba cyose avuga uti uyu ni umuntu wanjye ndamuryamaho, uyu ni umuntu wanjye namushatse nziko ibintu bizaba cyangwa se umuntu n'umuntu aratungurana ibintu nk'ibyo. Yego. Ugasanga hanze rero hari ibintu biri gusenya ingo nabyita amanzaganya ati mbere na mbere wenda hari igihe twaba twarumvise cyangwa se ishobora kuba dusobanura cyangwa se tudasobanukiwe urukundo. Pastor urukundo ni iki mbere na mbere? Kuko Imana yakunze bari mu isi cyane
yatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo abumwe si batarimbuka ahubwo bahabwa ubugingo buhoraho. Urukundo ni ikintu cyiza kigafata umuntu ataragisanganywe. Reka mbere reka musobanure ibintu ngeze nko kuri bitatu ngire ngo ari urukundo rwa mbere n'urukundo Kristo yadukunze. Iyo tugiye mu bitabo bya mbere bya Mose, bitabo bya Mose byanditswe na Mose, dusangamo uburyo abantu bicwaga, bakoraga icyaha bakaba bakirukanka, umuntu yakora icyaha akirukanka inyuma y'inuma, numa ikaba yavana ikirukanka ikirukanka ikirukanka, ukagenda ukurikiza amaso ureba mu kirere ahantu iri bugwe, ikava Kacyiru ikagenda ikagwa Gacuriro hano hakurya. Wagerayo utari bubashe kuyifata, nturi buyitere, kandi ugomba kuyizana utayiteye ibuye itava amaraso. Wagera Gacuriro igahita iguruka ikagenda ikagwa Kinya kuri Docheville. Yagera Docheville igahita yongera ikaguruka ikagenda ikagwa ku musozi wa Bumbogo hejuru mu Bumbogo bwa Mpusoso. Wagera wirukanka wahabye ikongera ikaguruka ikagenda ikagwa mu izindiro kwa nayo inzira, ikongera ikagenda ikagwa ku kibuga cy'indege i Kanombe hariya muntu uze nka Kanombe Nyarugunga cyangwa se Kabeza, ugahaba icyo bita guhaba, icyo ni igihano gikomeye cyane. Hari n'abakoraga muze bakicishwa amabushye, amategeko ya Mose niko yavugaga. Iyo byose rero bigenda biba, abantu bapfa bicwa n'itegeko riravuga ngo inyuguti iricisha ariko umwuka atanga ubugingo. Rero uyu munsi wa none nk'abakozi b'Imana dukorera Imana, natwe ubwacu navuga ngo dukwiye kugira itandukaniro nabo twita abanyamahanga, abapagani kuri twebwe, kuko icyazanye Yesu ni ukugira ngo ashake icyazimiye, ntabwo yaje gushaka igihari kizima, ntabwo yaje gushaka icyazimiye. Nihuse rero, urukundo rw'Imana urwa mbere ni urukundo rwa Yesu, agape. Yohani bice bitatu mirongo cumi na gatandatu, kuko Imana yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana we w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Urwo rukundo rero ni rwo Imana yicaye iratekereza mu bwami bwayo bwo mu ijuru, yicarana n'umwana wayo Yesu Kristo. Yesu aravuga ati, data yewe ngiye ndiyemeje ngiye gucungura umuntu. Ntabwo umuntu yakomeza kwicishwa amabuye, ntabwo yakomeza kwiruka inyuma y'inuma y'intungura. Izo mbaraga ntizaboneka no kubasha kukushyikira iyo numa mu giti mu makwa y'imifatangwe, ntabwo byakunda. Ngiye kwemera manuke mu isi ngiye ncungura umuntu. Uwo muntu rero, uwo mwana wagombaga gucungura umuntu ni Yesu Kristo. Uwo niwe wahanuwe na Yesayi, Yesayi ibice icyenda. Aravuga ngo duhawe umwana w'umuhungu, azitwa igitangaza, duhawe umwana w'umuhungu. Abari babyumvise Yesayi abivuga uwo munsi baravuga bati, umwana aravutse, avukiye uyu munsi, umwana ariye uyu munsi, bagira ngo umwana avutse uyu munsi. Ariko iby'Imana biribwa n'abarambije, abarambiwe batashye. Ni igisabo gicundwa n'abarambije, abarambiwe batashye. Iby'Imana. Imyaka 400 nibwo Yesu yavutse. Yesayi yahanuye ko bahawe umwana w'umuhungu, baramutegereza ntibamubona muri iyo minsi, bazi ko ari buboneke. Ariko mu myaka 400 igitangaza kirakoreka, Yesu Kristo aravuka, avukira i Betelehemu mu muvure. Hirya y'ibyo, ibyo ni ibintu binyura. Ubwo Yosefu yanarambagizaga Mariya, Mariya yari umukobwa, haje kubamo abafarisayo. Abafarisayo ni abantu babi cyane, abagome n'abagambanyi, bene abo ntibashobora kuguramo cyane. Rero babwira Yosefu bati, ariko wowe urashaka umugore utwite kubera iki? Ko Mariya atwite wamuretse, ko abakobwa atari bakeya muri iki gihugu, muri iyi si ko abakobwa ari benshi. Yosefu nawe kamwinjiramo, niko bibiri tubwira.
aryamye nijoro agiriye rekwagira inzozi mareka umwami imana bibiri yavuga ngo amusanga ari nijoro aramubwira ngo Yosefu Yosefu rongora umugore wawe ukunda Maria kuko inda twita atari umwana w'umuntu ahubwo ari umwuka wera w'Imana kanifuriza abantu bose batwita inda y'umwuka wera babwire ngo nimukomere uwiteka agiye kwitamura ku buzima bwanyu uwiteka agiye kwitamura mu kazi ukora uwiteka aritamurura mu rubyaro rwawe mu rushako rwawe uwiteka aritamurura uri muri gereza uwiteka aritamurura uri kwa muganga aritamurura wa musore we ugire urugo rwiza aritamurura wa mukobwa fiancé yigende neza mariage ibe nziza siko bizahora kuba mutegereza kereka bava mu masezerano nta mpamvu abone ko bazakorwa n'isoni Yosefu rero yumvira ijwi ry'Imana yumvira ijwi rya marayika arategereza kugeza ubwo yafashe n'urugendo hageze ari kumwe na Maria asaba icumbi ageze bati nta cumbi rihari ageze ati nta cumbi ubwo Maria yari amaze gukubwa n'inda ibise byamufasha kugira ngo Yosefu abone umugore wari bubyarire ariko abantu bamwe icumbi abantu kwisi ntabwo turi beza twese hari abantu beza hari n'abantu batari beza ukabona umuntu agenda yambaye neza arasa neza yiteye parufe yewe twaye n'imodoka cyangwa se aragenda n'amaguru ariko afite ahaba ariko akaba atakifuza gucumbikira umugenzi wiwe bigira rero tubwira ngo agomba kuba ari umuntu ukunda gucumbikira abashyitsi urumva ibi bivuga ngo umugabo w'umugore umwe uwo ni umushumba umwepiskopi umugabo w'umugore umwe uburanzo ubaze utese wowe ko nta ugira kandi uri pastor ndarizira ubwire ziko ndari kubaza cyangwa n'urwike oya urumva ntabwo reka muri iya reka mbabwire bacumaga ni mu kinyarwanda ngo akabigira kabizi karya imboga ubugari bwaritse akabigira kabizi karya imboga ubugari bwaritse ntabwo nyobewe yuko ijambo rivuga ko agomba kuba ari umugabo w'umugore umwe ubwo icyo gihe bavuga ko agomba umwepiskopi ntabwo hariho umwepiskopi kazi urabyumva nta mwepiskopi kazi w'umugore uri muri bibiliya bibiliya ivuga umwepiskopi agomba kuba ari umugabo w'umugore umwe atari umunyarukoni adakunda impiya ibyo rero urukoni impiya ibyo rwose birahari urabyumva neza agomba kuba ari umugabo w'umugore umwe agomba kuba atari umunyarukoni atari umuntu urwana atari umuntu utonga atari umuntu usebanya wabyumvise neza buriya gusebanya nabyo ni urukoni cyane buriya kugira ngo umuntu aragutoteze akwibasire yagukubita yagukubita urushyi cyangwa ingumi mukanya gatika birahoze yanagutera urugumu kajya kwivuza kwa muganga ugakira kuruta isebanya ngongere gusanya rero cyo byo ni ibintu nasize kera okay sawa wabyumvise neza yego byo rwose ni ibintu na nasezeranye n'abantu yego kandi bazabikurikirane kuri tariki ya 7 gusa ngo hahe kiganiro kuri tariki ya 7 z'ukwezi kwa kabiri kuko naganiriye n'abantu babiri batatu bane batandukanye bamwe si n'abarukore abandi n'abarukore buriya hari igihe tugira buriya Albert mu rusengero umuntu ashobora kuba umushumba mu rusengero docteur akamutega amatwi professeur akamutega amatwi yewe ataramurusha adafite n'amashuri nk'aya professeur kandi professeur docteur umenye n'abantu babariza za science rero kugira ngo ukomveke wa muntu umubwire inyuguti za bibiliya zimwinjire umukomveke umwuka wera w'Imana mufateho ni ibintu bitoroshye cyane akwizereremo yizere iki kurimo yizere Imana ikurimo yizere umwuka wera ugukoresha ukurimo izo ni izindi mbaraga zikomeye cyane izo ni imbaraga z'Imana ugasanga professeur docteur arimo arakurikirana ibyo pastor Claude arimo aravuga ko Imana ifite PS kandi docteur we yumva ko Imana ifite PS akabyumva vuba professeur ibyo byumva vuba ko Imana ifite PS nkuko docteur w'amagufa ashobora kubaga umuntu ashobora kubaga umuntu agakuramo inyama agasubizamo indi nyaga agafata inyama runaka akayisubizamo aho yumva ko Imana ifite PS kuko docteur umuntu ashobora ko amugwa mu biganza arimo aramuvura arimo yamubazi yagize gute ariko akamugwa mu biganza agapfa ariko iyo hari ubundi bwenge muri bwa bumenyi Imana yamuhaye muri kwa kwiga kwiwe bituma Imana imushyigikira iyo Imana yamushyigikiye bituma abasha kugera ku ntego uko yabyifuzaga Imana ikamushyigikira aho ngaho haravuga ngo si jyewe ibyo nize nigishwe n'abana b'abantu dore nibi Imana ashyigikira uko kubaga kwawe
Ndari cyo ndakukubwira twari turi kuri Yosefu na Maria mu rukundo rwa Yesu. Yesu yemeye kwitanga aza mwisi avukira mwisi aba umuntu w'umuntu umwuka w'Imana aramanuka aba umuntu w'umuntu cyane yiyereka abantu hari umuntu yitwa Yosefu mwene Maria yitwa Yesu Emmanuel Imana iri kumwe natwe bamwita mwene Yosefu na Maria ariko ntabwo yavutse nkuko twe yavutse nkuko twese tuvuka ariko uburyo bw'isanga ryiyonda ni igitangaza azitwa igitangaza Emmanuel Imana iri kumwe natwe yemera rero kuza mwisi aritanga aradupfira abangwa kumusaraba kwakubanga kumusaraba yarakiswe mbere yaho yaragambaniwe nuko abantu bagambanirwa twese tugambanirwa ariko Imana ikaturinda bwa bugambanyi bw'abana babantu hanyuma muri kwa kugambana yagendanaga yari ari kumwe n'abigishwa be 10 nabangahe bice basagira ibya pasika yeah ibyo bavuga ngo nuko aravuga ati kandi muri mwebwe twicaranye hano harimo ngambanira umwana w'umuntu ku munsi wa gatatu azafatwa azagambanirwa afatwe akubitwe abohwe abambe ku musaraba umunsi wa gatatu azazuka cyane sorry ku munsi wa gatatu siwo yafa umunsi wa gatatu azazuka umwana w'umuntu azagambanirwa afatwe abohwe umunsi wa gatatu azazuka ibyo rero yabivugiye iki yabivuze kugira ngo abigishwa batangira kurebana ku maso barebanye ku maso ninde mwigishwa ninde rabi ninde mwigisha aravuga ati umva babwire n'umwe muri mwe ungambana ntari kure yicaye muri mwebwe kuri ko nawe nakubwira ngo Rubeli muri aka kazi ukora ka YouTube channel buriya abanyamakuru ba YouTube mese buriya hari utifuza ka Rubeli agera kuri subscribers cyane njomba ugomba kuba mbizi wabyumvise hari utifuza kwa Rubeli yabona inkuru yatumiza imuzamura hari n'abandi bashakira inkuru kuba guseranya kugira ngo babashe kugera ku cyo bifuza kandi mu byukuri Dr. Kanoni Antoine Rutayisire yavuze ati ifoto yanjye sinshaka ko abantu bazonya gukoresha ifoto yanjye mu gusebanya uyikoresha ayikoreshe mu neza mu kubwiriza ubutumwa bwiza nta kibazo ariko ibituba kabana ifoto yanjye simbishaka rero urwo rukundo Yesu yadukunze Yesu yara ku munsi wa gatatu arazuka abadivantiste bavuga ko ari ku wa mbere w'iminsi irindwi na bibiri ivuga ku wa mbere w'iminsi irindwi niko itubwira uyu munsi wa none ku wa mbere w'iminsi irindwi ni ku cyumweru rero urwo ni urukundo rwitwa agape Yesu yadukunze kuko Imana yakunze abari mu isi cyane byatuma itanga umwana wawe w'ikinege urwo ni urukundo rwo gukunda aho ushobora gupfira umuntu twite cyane twitse ku nkongo z'aba noneho kabiri rusasa kumvise ko agape ni urukundo twakunzwe na Yesu Kristo bene uwo nguwo umuntu warukunda uwundi ntabwo byoroshye urwo rukundo ntibworoshye agape urwa kabiri ni urukundo rw'abantu bose Albert wiganye n'umuntu mu ishuri urahuye Albert uraho narakubuze yo nanjye nakubuze turabonanye utuye se nkuyana ugize ikibazo urimo ukagira ikibazo cy'amafaranga runaka afite yange sha afite ikibazo wanguriza amafaranga cyangwa se wampa ku mafaranga ko nameze neza akayaguha uramukunda urwo ni urukundo murakundana hari n'undi mwahurira muri bisi kwa steri muri tagisi mugahuriramo mukamenyana yewe twahuriye hana urwo ni urukundo mugakundana gutyo hari undi muhurira mu rusengero mwicanye mu ntebe z'urusengero mukamenyana urwo ni urukundo hari n'uwo mwahuriye mu isoko mukamenyana urwo ni urukundo ushobora gukunda umuntu kubera ikintu aguha ushobora gukunda umuntu kubera umuntu ukumva uramwikundiye gusa biraho bisanzwe
ushobora gukunda umuntu kuko yakurangiye akazi wakunda umuntu kuko hari ikintu yakukoreye yakufashije ubufasha runaka yaguhaye ukamukunda ikintu nk'icyo urwo ni urukundo ubwo si kabiri gatatu rero gatatu ni urukundo ruvuga ngo nicyo gituma umuntu azasiga se na nyina akabana n'umugore we akaramata bombi bakaba umubiri umwe ku rwego rwo kwitsaho nimba n'uni rwakana urwihorere tuganire ku rwego ari bari n'uni rwakana urureke rwose tuganire ku rwego rwa gatatu yego imana iricara iri mu ijuru ryayo ryera iravuga ngo si byiza ko uyu muntu aba wenyine yego aka tumuremera umufasha muremera umufasha umukwiriye wa mufasha aturuka mu imana iza kubikora Eva turuka mu rubavu rw'iburyo Imana yagije kubwira Adamu ni buryo yaturutse mu maso ni mu maso aha arambwira ati rero mwita izina arambwira ati azitwa umugore kukakuwe mu rubavu rw'umugabo azitwa umugore kukakuwe mu rubavu rw'umugabo Adamu umugore yitwa Eva iryo jambo rikahita riza mu itangira ibice bibiri ari naho dukunda gusezeranya dusezeranya mu rusengero ku bagiye gushyingiranwa ngo nicyo gituma umuntu azasiga se na nyina akabana n'umugore w'akaramata bombi bakaba umubiri umwe bituma batakiri babiri akongera akazi irindi jambo nanone rivuga ngo si byiza ko uyu muntu aba wenyine reka muremere umufasha umukwiriye si byiza kwa Ruberi aba wenyine reka muremere umufasha Ruberi umukwiriye ntabwo ndamu ubu hari umufasha Imana yakuremeye yaramundemeye utuma Imana ntishobora kwemera kuzaba wenyine uyu mufasha ni umufasha ugukwiriye Imana yakugeneye uhari umunsi umwe tuzambara amakote abadamu bagakenyera abakobwa bakambara neza abana bakambara abasaza n'abakecuru nabo bakambara tukajya bamwe bakajya mu murenge ubundi tugajya no mu rusengero rwera rw'Imana bakajya gusezerana reka muremere umufasha umukwiriye Arubeni niyo saba umufasha umukwiriye wabyumvise neza nanyuze ngo ugiye kuvuga izina rye hanyuma n'undi wundi uri muri Amerika nawe Imana imuremere umufasha umukwiriye n'uri muri Canada uri hano mu Rwanda hose uri mu Burundi uri muri Tanzania uri muri Kenya uri Zambia Mozambique Malawi n'ahandi ku isi yose mu Burayi mu bihugu bitandukanye ku isi yose reka muremere umufasha umukwiriye buri muntu wese reka mubwire udafite umufasha uwiteka namuremere umufasha umukwiriye mu izina rya Yesu hanyuma urwo ni urukundo rwa gatatu nimwe ndakubwira ni iki rero sasa bene uwo muntu ni umuntu wo kubakwa bene uwo muntu niba ari umukobwa niba ari umudamu ugomba kumutandukanya n'abandi bantu bose muri telefone yawe cyane ugomba guhoza amaso yawe kuri WhatsApp kwa ari online yaba atari online ukamwandikira ukamubaza ndabona nare nashaka kukuganiriza ibyo nagira ngo tuganire ndabona atari online Sheri nagushakaga bebe nagushakaga my heaven wabyumvise neza my heaven my baby my angels my sister nagushaka nakubuze kuri telefone nujya online ndagushaka kweri iki ayo ni amagambo mubwiye udashobora kubwira undi muntu wari we wese utabwira undi mukobwa wari we wese utabwira umudamu wari we wese iryo ni ijambo bihatse bifite ibihekane bihekanye ku mukunzi wawe ukunda ukunda rero agomba kuba arumeye hariye gusa uvuga ngo ijambo mubwiye ritandukana n'andi magambo wabwira abandi bantu bose wabyumvise neza uwo ni umuntu uhoza ku mutima utagomba kubwira undi muntu uwo ari we wese kandi ugomba kuba uri proud yo kwemera ko ahari nk'uko mba mwarabyemeranye ugomba kuba uri proud yo kutamuhisha ahari kugira ngo n'abandi bagutekerezaga
namenye yuko umufite ahari kuko buriya uzarebe amazi ako se bonivwa rekavuga amazi navuga ama company tukatura yabamarisha akose nivugiye n'inyange ari cyo bya bitwaye buriya mbere nyama majestic azadana ku mafaranga ari cyo reka tuvuge inyange umunsi umwe nibabona iki kiganiro abantu bazaje baze bagure batamazi y'inyange batayi inyange shisha kibondo amazi y'inyange batayi inyange abakozi bo mu nyange mwese turabasuhuje mu izina rya Yesu Imana ibaho umugisha wo mu nyange mwese hanyuma akinyangire mewe cyangwa ntiyemewe inyangire mewe cyangwa ntiyemewe inyangire mewe n'ubwo yigimye ngo nanjye se ko nyanywa amazi y'inyange amatayi inyange amatayi inyange ndayanywa cyose inyange inyange nimuhabwe umugisha muremewe inyange ahubwo niba amakazi nyamamariza rwose niba mara kubyumva kandi mu byukuri abantu bose bavuge bati twumvise ikiganiro kuri Baraka TV Pastor Claude Niyonzima ifite PS yavuze inyange kampani y'inyange hariya 19 ujye Masaka hanyuma ayo mazi yari muri butike cyangwa mu iduka yagipfundikiye umuntu wese aza kuyagura kuko yashaka ukapfundikiye afite akamaro cyane niyo mpamvu narivuze amazi fanta igira akamaro igipfundikiye ariko wajya muntu uze muri butike agiye kugura fanta cyangwa muri alimentation agasaba amazi y'inyange agasanga makarito y'amazi yose arafunguye y'amazi ntawa yagura cyane zafata ntawa bakizi gusa kubera ko zirafunguye bivuze iki rero uko y'amazi afunze washakaga amazi afunze ukayanywa wenyine ukayanywa wenyine kandi afunguka kanywa wenyine no musanze gafunguye urabiretse uhita ubireka ukabivamo ukajya gushakira handi uko niko n'urukundo rero ukunda fiance wawe ukunda umuntu wabwiye ko umukunda ari we wenyine ku isi yose umurutisha abakobwa bose umurutisha abadamu wo mu isi bose kuwo ari unyuza umutima wawe ako gaciro ni kumugomba kumuha uhera uyu munsi n'ibihe byose n'igihe kizaza ntawamuruta ntawamurutisha ntanuzamuruta uko byasa kose abagufi barahari n'abaribari barahari abinzobe barahari n'abibikara barahari ariko wakunze igikara cyangwa ukunda imibiri yombi hari ukunda inzobe buri muntu wese akunda uko ashaka ariko mbonye Yesu ugira gutya ngo wawe ashobora kuba ari inzobe rero umuntu wese afite uko akunda hari ukunda igikara hari ukunda inzobe yego bitewe nuko ababyiyumvamo ibyo rero niyo mpamvu navuga ngo urukundo rw'abazabana niravogerwa ku muntu ari we wese nta muntu ugomba kuruvogera nta muntu ugomba kuruvangitiranya gukunda si ugukunda kunda gukunda kunda uzi icyo ari cyo gukunda kunda uzi icyo ari cyo ufatafata kubwirizwa gukunda ufatafata Arubeli yakunze Esteri Arubeli yakunze Rasheli Arubeli yakunze Feibi Arubeli yakunze Tamari akunda na Alfonsine Tiana akunda Aisha Arubeli akunda uya mugeza arambwira ngo ni wowe nkunda ni wowe wenyine gusa ni wowe mugore nkunda wenyine gusa ni wowe mukobwa nkunda wenyine gusa mwisi yose Esteri ni wowe wenyine gusa kandi ibyo ni ukubesha ibyo ni ugukunda kunda kandi babandi nabo tuvuze nawo ugasanga nawe ari waratendeka abasore babwira ngo ni wowe nkunda niwe musore wenyine nkunda gusa niwe mugabo nkunda wenyine gusa akamwana twa stika twa turi twateye ubu kuri za muri za WhatsApp urabyumva neza ibyo rero wabikoraga wese abibice urukundo ukunda bibaye na ngombwa wanamupfira mushobora no kugira ahantu no kuri bariyeri bakavuga bati turica buri gitsina gore cyose harasigara umugabo gusa ukaba wavuga uri umugabo umukundana ukunda umugore wawe ukunda fiance wawe avuga rero jyewe munyemerera atambukanye uri hano hano jyewe ndemera mfe aho kugira ngo wapfe ukunda no kumupfira wamupfira
Yego. Uraza kumbwira mu kandi kanya bitewe n'ibyo nshaka kubaza uraza kumbwira wowe ikintu byakunaniye kwitana. Ntabwo bizi bigiye ko iby'ubumbaze ntabwo. Yego. Naracyari ariko ndabikubaza ukunda no kumupfira wamupfira. Ukunda mwaburara mu burara na kimwe. Mukena mukena na kimwe. Ariko ntugomba kumurutisha abandi bafite. Kuko amwemeye uzi kumwemera. Ijambo ngo waramubwiye n'akagusubiza irindi. Niryo mwa mugomba kubakiraho. Kugeza igihe Imana bizakorera igitangaza ku buzima bwawe. Byakumarira iki gukira mbere ukazakina nyuma. Mugomba ku ni mugomba gufata afata. Ugomba guhita muhisemo ukemera wemeye kandi mukavana mu nzira mugakubura kugira ngo umwanda utagaruka inyuma yaho buvuye gukubura icyo ari cyo no gufata icyemezo gufata icyemezo pastor reka twihutishe vuba yego reka twihutishe nabisobanukiwe reka twihute kugira ngo umwanda utaza kuducika yego nuko nabivuze aha hise cyangwa se mu kiganiro cyitangira akoze divorce 2014 Saizi ngizi rero buri hari ibintu buri utarari y'indyo ntuyikumbura niko abanyarwanda bivuga murakumbura ibyo yabonye munakumbura ibyazi wararanye n'umudamu ibyo umubiri wa ukenera ku bumudahuje igitsina kwezi iki gihe imyaka ibaye myinshi nta mugore nzinjya sanga hangaha ese nayo yeguriye imana burundu wabaye mu padiri harya ngo hari inkone eshatu hari inkone ubushake bwayo inkone y'imana Sinibuka neza nikorwa nabantu nikorwa nabantu nikorwa nabantu wabaye kimwe muri ibyo ngibyo cyangwa wabukora ibyaha kuri ruhande cyangwa ufite sheri ubukwe buri hafi cyaka ko menye ibyo ngibyo kuko ahanga kwino mihanda niko ndabivuga navuga ko mwabaye bitamba muri babiri mugarukwaho n'abantu benshi yaba wowe yaba Mutese Me Prudentien bakoze divorce bakavuga ko gose muvuga kama irwe yakabira abaho ariko ari ukurengera inyungu zanyu cyangwa se ibyo mwakoze ndashaka kumenya rero wasanze amahirwe ya gatatu yakabiri adakwimo Kristo bivamo aya gatatu na gatatu na kabiri ndavuga ya kabiri wasanze ya kabiri adakwimo Kristo bivamo fiance arahari ayakaye none ya Kristo wakonwe n'abantu wavuye ku mugore wa mbere birangiye ndashaka kumenya cyangwa umudamu arahari twitegure mariage Yesu mukiza umvukoganya ugenderera bandi nanjye ntusige muri soko y'amahoro nyirimbabazi Fukamye gupfukamiye babaye umbabarire Yesu mukiza umvukoganya ugenderera bandi na nusige ntabwo nkora ibyaha kugira ngo ubone ubusage ntabwo ndi n'inkone yakorwe n'abantu ndasi ya Kristo inkone ya Kristo ni ba padiri ba kardinali abapadiri babyemeye kuko hari n'abatabyemera hari n'ababigeramo bakabivamo babikira ababyemera hari n'ababikira babigeramo bakabivamo ushaka nzashaka gusa igisubizo bashaka cyuko nzashaka yego nzashaka kandi Imana irabizi Uwiteka ni urondora imitima kandi akayimenya yose y'abantu muri imbyumudivantiste yaravuze ngo
nabonye inshuti yemuje yankunze ntarabaho yanyiyejeresheje ineza urukundo rw'iteka bituma dushyikirana ubudatandukana reka nkore noye kwiganda Yesu bizanduhura Claude Niyonzima azashaka azongera ashyingirwe bwa kabiri mu mahirwe ya kabiri ariko ya gatatu yo ntayo nifuza ayo nifuza ayo gatatu none ayo sa mahirwe iyo myaka ishize yose ubwo ntizatuma ari aho utandukira n'Imana yawe ikaba wajya mu inari ry'umubiri nyine nuko twavuga ngo umuntu ati kumubura icyo yabonye ariko nkubaza ikibazo Albert uyu munsi wa none mu Rwanda dufite abasirikare baba Darfur akagenda agakubita y'umwaka yarasize umugore atari bunagaruke muri uwo mwaka hagati dufite abapolisi basiga abagore bagasiga abagabo bakajya mu butumwa bw'akazi mu mahanga bagiye bahagarariye igihugu mu butumwa bw'akazi bwo gutabara ibihugu Imana ibarinda umwaka bakagaruka basanga ingo zabo siyo Mana yarinze Pastor Claude kuva 2014 ko yageze uyu munsi icyo umuntu ararikiye nicyo akora uwumva yuko uwumva afite umugore akaba afite umugabo akavuga atari kubundi Claude bishobora ate izo mbaraga zikura hehe izo mbaraga nizo zituma umusirikare urinda igihugu ajya kabodirigato muri Mozambique akamara y'umwaka ataragaruka gushaka kureba umugore we nizo zituma umupolisi kazi ajya Centrafrica asize umugabo n'abana akazagaruka asanga umugabo n'abana ntibivuze yuko iyo baba bagiye ko bakora ibyaha by'ubusambanyi oya baragenda bakifata kuko bari mu kazi bazi kibajyanye babazi ko igihe nikigera babazagaruka ku bubasha bw'Imana rero uko padiri wabyemeye akabigumamo neza ashobora kwifata forever na Claude niko ashobora kuba ahagaze kuva 2014 kugeza uyu munsi wa none 2023 niko umubikira wabyemeye wakabigumamo utaradivorushije n'Imana muri ubwo buryo mu masezerano yagiranye n'Imana ari kumamo kugeza igihe azavira mu isi ariko jyewe sinabyemeye nk'umuntu uzarinda ava muri isi nongeye gushaka nge nzashaka nge nzashaka nzakora ubukwe fiancé cyangwa nawe uracyari gushakisha uwiteka niwe ubizi Uwiteka seka ashyigikira ibyo turimo uwiteka biza ati kera hari cyangwa nta uhari uwiteka arareba nagira icyahishwa ku manywa na nijoro uwiteka arareba nagira icyahishwa itegereje kandi mu ntambara y'Iyeriko uwiteka arareba nagira icyahishwa yitegereza Claude mu ntambara arimo akamenya Claude mwana wanjye ndi kumwe nawe komera ushikame nzagukorera ubukwe bw'umugisha uzongera wubaka urugo rw'umugisha uzatera imbere uzakomera uzagira kure uzanyamamaza ku isi yose nzakujyana mu mahanga atandukanye kubera ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana wabyumvise neza nzaguha umugore w'umugisha iryo ni isezerano uwiteka yampaye wabyumva neza rero jyewe Claude sinitaye kuki uwiteka ni utanga ni ugaba nibuze icyo agomba kuma nibuze umugore agomba kuma nibuze umugore w'umugisha muri jyewe ariko icyo nzi cyo ni kimwe nuko uwiteka atamfunyikira urabyumva neza turi abantu ariko uwiteka azi ikimpiriye kandi icyo kimpiriye yagiteguye kuva kera nge ntaranabimenya ushobora gusanga ngifite uriya mugore
Naradivorusa nawe witeka yarazi ko nzashaka umugore wa kabiri. Oya. Oya. Claude reka mubwire uva nko mu Kristo. Ari ibintu tubekera Imana. Banza umve Albert. Claude tuba mu mvabwire. Banza unyumve, banza unyumve n'abadukurikiye babyumve. Tuba mu mahitamo yacu. Abantu. Kubera yuko. Reka batwunyumve. Yego. Nge nemera ko tuba mu mahitamo yacu. Kubara hantu Yesu Kristo yagiye. Banza unyumve. Hari Imana yatubwiye nabakize. Ni cyiza. Albert banza unyumve. Yego. Aho muzahitama muzerekeza. Aho kuko yaduhagiye. Albert banza unyumve. Yego. Ugiye kuvuga nka abandi ngimana ngo yambwiye ko ngo urugo none se banza unyumve. Wemera ko Aburahamu aryamana na Hagayi. Wemera ko Imana yabyemeye. Wemera ko Imana yari yabyemeye. Wemera ko Imana yari yahaye isezerano na Aburahamu na Sara ko bazabyara umwana w'umuhungu. Urabyemera? Ndabyemera. Isezerano riragenda rigiye gusaza na Aburahamu na Sara bamaze gusaza. Sara abwira Aburahamu aravuga ngo washatse inshoreke. Tukareba ko yakubyarira umwana, yatubyarira umwana, yakubyarira umwana ko yewe cyicuye nshaje. Isezerano ry'Imana bora ritagisohoye. Nibwo Aburahamu yashatse Hagayi amubyaraho Ishimayeli. Mu migisha Aburahamu yatanze. Mu migisha Uwiteka Imana yatanze. Na Ishimayeli nawe Imana yamuvuzeho umugisha. Wabyumvise neza? Yego. Buri umwana uvutse mu byo bitanga ni uburaya. Ni umwana w'igihugu, umwana w'Imana. Cyane. Wabyumvise neza? Ndabyemera. Ni umwana w'igihugu, umwana w'Imana. Ko ntibiba bikuyoka mu cyego byaha. Banza wumve nyine. Bibiliya iravuga ngo mu byaha niho mama yambyariye. Yego. Ariko iyo zina byanze na muntu z'Imana yabwiye uti wakoze icyaha nibyo ariko kubabarira ni igitambo cy'umwana kiri bugende. Ko wakoze icyaha. Nongere mubwire irindi. Umugabo witwa Yefuta insomye bacamanze bice 11. Umugabo witwa Yefuta bene se baramwanze baramujujubya baranamutenga mu muryango wabo. Baravuga ngo ni ikizira muri bo. Nyina amujyana mu kindi gihugu. Yefuta kuriye muri cya gihugu cyaje gukiza kurwana n'igihugu kiwabo Yefuta aho yavukaga. Biba ngo urumva Yefuta arari icyagiro cyo mu muryango w'iwabo cyo mu gihugu kiwabo. Bya bihugu bibiri birwanye Yefuta mu gihugu nyina amujyanyemo n'igihugu Yefuta aturutsemo birwanye bigeze hagati cyagihugu Yefuta arimo kuko Imana yamuhaye umugisha nk'umunyamugisha. Cyagihugu Yefuta arimo kigakubita abiwabo wa Yefuta. Bagezeho baravuga batari ko turimo turarwana n'igihugu umwana wacu witwa Yefuta yagiyemo. Kandi ko tubona ko Yefuta tuzi ko Yefuta yakuze. Mwareza tugashakisha Yefuta akaza akaba mu ruhande rwacu twatsindura urugamba akadufasha kurugwana. Twamara gutsindura urugamba Yefuta akaza umucamanza mukuru wacu. Wabyumvise? Icyangiro n'igikundiro. Yavuye mu muryango w'abo bamusize icyangiro. Ariko amaze kugira mu kindi gihugu igikundo cy'Uwiteka kimuzaho. Abamwangaga batangira kumukunda. Abamwangaga bamusubiza agaciro. Icyangiro igikundiro. Ndatangariza buri muntu wese wambaye icyangiro cy'abana b'abantu. Buri muntu wese wambaye icyangiro cy'umuryango wiwe. Wambaye icyangiro cy'abagenzi biwe, cy'inshuti ze, cyabo bakora umurimo umwe, bakora umwuga umwe. Hari icyangiro bagushyizeho. Ariko Uwiteka arategetse muri aka kanya. Akira igikundiro mu izina rya Yesu. Uko Yefuta agize igikundiro, nawe akira igikundiro cy'Imana. Akira kubaho kw'Imana, akira iterambere ry'Imana. Rero icyo ndakuvuga ni igiki? Urukundo rw'Imana rutandukanye n'urukundo rw'abantu. Urukundo rw'Imana rutandukanye n'urukundo rw'abantu. Divorce ni eshatu. Sibyo wavuzeho. Divorce ni eshatu. Hari divorce divorce ya mbere kavuge ngo ubone eshatu n'ebyiri. Divorce ya mbere, hari divorce ibera mu nzu bigatangira bikaba amakimbirane, abantu umugore n'umugabo bakagirana amakimbirane mu nzu. Hanyuma yewe n'abaturanyi bakanabimenya, bakamenya imibereho y'urwo rugo uko rubayeho. Noneho umugabo agafata icyumba n'umugore agafata icyumba. Abana bakajya bahurira muri salo n'ababyeyi babo. Bwakira bakabona mama afashe icyumba cyagiye kuryama, papa afashe icyumba cyagiye kuryama, abana bakajya mu byumba byo kujya kuryama. Kubera iki? Wayumvise? Iyo ni divorce ikakaye kuruta n'abamaramaje bakayishyira hanze. Wabyumvise?
Then your divorce rero kikora ni gice. Then your divorce kikora. Umwashobora kurogera undi mu byo kurya, undi yarogera undi mu mazi, yarogera undi mu cyayi kubera iki? Kubera iki? Umwasiga akora ibye, undagakora ibye. Umugabo asiga yitwa urugo basiga bavuga ngo ni kwa kanaka. Ariko nta jambo kigira mu rugo rugo. Umugore ajya muri gahunda ze bwite. Umugabo atabwiye umugabo ngo giyana. Umugabo akajya muri gahunda ze bwite atabwiye umugore ngo giyana. Kubera yuko bose barahurira ku muryango wa salo. Umukozi cyangwa se umwana wo mu rugo papa nataha umwana aramukingurira. Nyina nataha isaha ari yose umwana aramukingurira. Kubera iki? Umugore ataye igihe ashakiye. Umugabo nawe mubaze ngo ariko waruri hehe. Urwo rwa rwumvise. Umugabo ataye igihe ashakiye, umugore nawe mubaze atari ku mutware mwiza. Umugabo wanjye waruri hehe. Ko naguhamagaye nkakura. Kuko no kumuhamagara nta muhamagara. Neza aramuhamagara mubaze iki? Nta bushake bwo kumuhamagara agira. N'umutima we wasira sibamye abayumva afite. Abayumva umutima we wuzuye ibisebe. Kubwo umugabo we. Umugore abayumva, umugabo abayumva umutima wuzuye ibisebe. Kubwo umugore we. Urwo se ni urugo rupe? Urumva urwo urugo? Oya ntago ari urugo. Urugo rwiza, umugore w'imico myiza, ninde wamubona? Arusha cyane ibuye ry'agaciro ryitwa Marijane. Kandi umutima w'umugabo we uhora umwiringira. Kandi ntibazabura kunguka. Igitabo cy'imigani, ibice 31, umurongo wa 10. Imigani 18:22 haravuga ngo ubonye umugore mwiza abonye ikintu cyiza akaba hawe umugisha mwiza akaba agize umugisha mwiza ahawe n'Uwiteka. Ubonye umugore mwiza si ubonye umugabo mwiza n'ubonye umugore mwiza. Abanyarwanda nabo bagaca umugani ati ukurusha umugore akurusha urugo cyane. Ukurusha umugore akurusha urugo. Iyo nayo ikagira ati ariko nanone umugore mwiza atangwa nande? N'Uwiteka. Urugo n'amatungo umuntu abiragwa n'ababyeyi ariko umugore mwiza muhabwa n'Uwiteka. Ababyeyi baguha umunani, baguha isambu, baguha inka, bagukwera, bakubakira inzu, baguha ubucuruzi ariko umugore ntibashobora kumuguha. Yego. Umugore mwiza umuhabwa n'Uwiteka. Aho reka tugaruke tuvuge ngo n'umugabo mwiza umuhabwa n'Uwiteka. Ubonye umugore mwiza, ubonye umugabo mwiza ababonye ikintu cyiza. Mu Giswahili ibice 18:22 mu migani apata muke mwema apata kitu chema. Apata muke mwema apata kitu chema. Ubonye umugore mwiza ahubonye ikintu cyiza. Apata mume mwema siyo mume mwema ni muke mwema. Si umugabo mwiza ni umugore mwiza. Umugore mwiza abera umugabo we ikamba. Rero reka tubwire abadamu bose babera abagabo babo ikamba. Tubwire abagabo nabo ubwabo babera abagore babo ikamba. Kugira ngo nugiraho umugabo wawe bamuvuga nabi muhagarareho kuko ni wowe ikamba ryiwe. Bavuze umugore wawe nabi muhagarareho kuko ni we ikamba ryawe. Ubonye umugore mwiza ababonye ikintu cyiza. Suru si inzu nziza, si imodoka nziza, si amafaranga meza, si akazi keza, urugo rwiza. Urugo rwiza ni ikintu cyiza. Dr. Professor Rwigamba Barinda yaravuze ngo urugo rwiza si amafaranga menshi, si n'amafaranga, si amazu meza, si akazi keza, urugo rwiza ni umugore n'umugabo bashyize hamwe. Kiba igihumbi umugabo akimurikira umugore avuga atari ko mfite igihumbi. Ariko nkiriyeho n'amayinite 200 kugira ngo mvugishe abantu. Ndiramuvuze nibwa ko twadutangiye ikiganiro. Dr. Bizapa Professor ni umusaza mwiza cyane w'icyitegererezo mu buryo bukomeye cyane. Rero icyo nakubwira urugo rwiza si amafaranga, si imodoka, si amazu. Urugo rwiza ni umutima mwiza, ni sherishushu bebe, ubuki bwanjye, ibyishimo byanjye, guhoza ku mutima, ururabo rwanjye, shokora yanjye, amagambo meza nayo yurutse umutima w'umuntu.
Ahabu zero imvugo nziza. Haitabo ni kibisele kumutima. Yego. Mugire abagabo rero birinde ibisere batera abagore babo. N'abagore babwire birinde ibisere batera abagabo babo. N'abafiance babwire birinde ibisere batera abafiance babo. Kuko urugo rwiza ishira Imana nyambere, Imana ikaba nyambere, ubutunzi bwa mbere no gutunga Kristo Yesu. Kandi bajya menya ko urugo Kristo arushushanya nk'itorero. Urugo ruto ni juru ritoya. Nuvuga ngo urugo rwo mwisi rwiza ni juru ritoya. Rero duharanira iryo juru kuri turamo, dutegura ijuru kuri tora kuri turamo, kandi dore ndarema ijuru rishya n'isishya. Kuko ibya mbere bishize, mureke dufate rero ibishya, twibagirwe ibya kera dufate ibishyashya bituma tubasha kuyoboka Imana, bituma tubasha kumanura Kristo Yesu agatura muri twebwe. Rero mu mahirwe ya kabiri nakubwiye nanjye ubwanjye ndifuza ko sinifuza abantu bashobora kuba bambura muri social media, ariko buri umugore akanira umugabo ku buryo umugabo amugira down akamugira cici cyane yavuga ngo sinayoborwa n'umugore niwe yoborwa n'umugore abagozaga ko basenyutse reka no buri akubwire reka no buri akubwire hari hari umuperezida mu Burundi witwa Gabagaza. Izo ni inkuru twahabwaga n'abasaza b'Abarundi. Yego. Baratubwiye bati hari umwami hari umuperezida witwa Bagaza. Ati Bagaza yakoranyije inama ya guverinoma y'abaminisitiri y'abashikanganje. Arababaza ngo inyamaswa ya mbere ninde uri butsinde icyo kizamini. Turi muri iyi nama ya guverinoma. Hari undi mwanya ari buzamuke hejuru utandukanye n'uwo yari ariho. Arabwira ati bamwe bati ni intare mu ishyamba, abandi bati ni imbogo, abandi bati ni inzoka igenda ikururuka mu mashyamba, abandi bati ni imvubu, abandi bati agaca kagira gutya kakaza kagakubita inkoko kubikira inkoko inkoko itakabonye. Abandi bavuga ibintu bitandukanye. Arangije aravuga ati mwese rero mwagipfuye. Ati mwese uko muri hano mufite abadamu? Ati yego. Mufite abakenyezi? Ati yego dufite abakenyezi. Ubu twicaye hano murimo muranyita nde? Ndi imbere yanyu. Ati turakwitanye n'icubahiro umukuru w'igihugu cy'u Burundi, perezida wa Repubulika y'u Burundi. Uwo ni Bagaza babwira ko ari nyakubahwa perezida w'u Burundi. Ati rero mureke babwire ngengeze mu rugo iwanjye ntabwo umugore anyita perezida. Icyo kintu wacyumvise? Ndi perezida ndi imbere yanyu, ndi perezida mu Barundi, ariko mu rugo nitwa Bagaza Jean Baptiste. Aho nshobora no gutinda natinze mu manama, umugore akambaza ngo abandi ba perezida ni aya masaha batahira. Wacyumvise? Aho niho na Pastor Claude cyangwa pasiteri runaka cyangwa apotre runaka cyangwa bishop runaka nawe umugore ashobora kumubaza ngo abandi ba potre ni aya masaha batahira, abandi ba bishop ni aya masaha batahira, abandi bayobozi b'ibigo byigenga cyangwa se mu buryo runaka butandukanye cyangwa se abandi bagabo muri rusange, aya niyo masaha batahira. Kubera iki? Communication. Atari communication, atari ubwumvikane. Rero uzi ko ushobora no kumara amezi atatu wagiye ahantu umugore wawe imubwiye kandi akabyakira neza kubera ko azi aho wagiye, n'umudamu ashobora kujya ahantu yabibwiye umugabo babyumvikanyeho n'umutware, no muri fiancée rega buriya no muri fiancée buriya rwo ntushobora gufata ariko ufite fiancée. Yego. Urakoze. Buriya ntushobora gufata isafari ujya ahantu fiancée wawe utabimubwiye. Ugomba kumubwira kugira ngo amenye Albert yagiye hehe, sheri wanjye yagiye hehe. Nimubara kuri telefone singira ikibazo. Amenye ngo yagiye hanaha, yagiye ku muntu y'inuru, yagiye mu nama hanaha, yagiye mu biganiro binini, yagiye mu itangazamakuru mu buryo ubu n'ubu, kugira ngo nukora accident aze kumenya ati yari yambwiye ko yagiye hanaha. Bene ubwo buryo rero. Hari umugabo umwe yari gukorera mu ntara, umudamu we aramubwira ati ndi mu rugo ngiye kuryama, atahubwo mpaye umwanya mbanza ndyamisha abana tuzongera kuvugana ejo. Umudamu aryamisha abana nk'uko yabamaze kumubwira, ariko ahita ko arigendera. Ageze hano munsi yo ku Kinamba, ni inkuru yabayeho ntabwo ariyo guhimba. Ageze hano munsi yo ku Kinamba ku kiraro saa yine n'igice z'ijoro, baba baramugonze.
bahamagara umugabo ati umugore wawe arapfuye sapfiriye ati hano gukina baramugonda ati rwo ntagara uwanje te murebe neza uwanje arahada uwanje ari mu rugo amazi araryamye none ngo umugore wanje baramugonze yego kubya kubyumva nyine wapi kuko iki mama mbivuze ari no kubwira ngo ngiye ahangaha ukazi ko akubwira gahunda kumva nibyo yakubeshye yakubeshye ariko imana itamaza bene uwo muntu akakubwira akagiremera kandi agiye inyamirambo cyane nuko umudamu baje kumugongera hari yabirangira napfuye akugumva nyine ni ikintu kitari kidasobanura neza ariko pastor rika tubivuge navuze ngo wowe na Mutesi mwabaye bitambo ese mbona uriya mudamu uriya Ariane numuvuga butumwa avuga ati mahirwe ya kabiri rwose ntayo none ngeso mufite bla bla ibintu nk'ibyo hamwe mwitwa n'abasambanyi kanica ni mugasonga bugari nicemo neza mwe nari mwe uti rwose iyo ni ngeso nta mahirwe yandi ya kabiri wenda shobaka kuvuga kuko atazi uburemere cyangwa se kuko wahiriwe n'urushako reka bivuge muri ubu buryo bubiri cyangwa se butatu uburyo bwa mbere uburyo uvuga ngo nicyo gituma umuntu azasiga se na nyina akabana n'umugore wa Karamata ibirivuga umugore wa Karamata nivuga umugabo wa Karamata ariko ubwivuze ngo akabana n'umugore wa Karamata ni umugabo n'umugore wabagomba kubana Karamata ni nako biri bivuga sinsubize inyuma singabanya sindi bwongere bose Eliane ndamushyigikira muri icyo gikorwa avuga ariko induru yavugiye munsi y'urugo rw'umuturanyi aravuga ngo mano ndindi yo nduru ivugira munsi y'urugo rw'umuturanyi nikagira iwanje ni nako kuri ibyo avuga ni ukuri ndamwifuriza ko bitazagera iwiwe kandi nikabeho nibizanabeho nibizanarote izina rya Yesu divorce ntabwo ari ikintu umuntu yarata si ikintu umuntu yashyigikira kinyuma y'umuntu yakifurizwa ntabwo ari ikintu umuntu yakifurizwa ni urupfu navuze ngo ni urupfu nuko abantu bataranyumva cyane hari abavuga ngo namamaza divorce si inyamamaza iragatsindwa izanahere iyatubayeho ntizabe no kubandi ntakagire n'uwifuza divorce utarahagarara mu rukiko uwamwita gashinga mwita imbwa uwamwita gashushu ngamwita ngo ariko ubundi wa mugore we nagushatse nari nasaze nari nabaye iki bene abo ngabo rero ugasanga musubiranyemo kandi bitakabaye ngombwa abasaza n'abakecuru barahagaze mukabiriza mu murenge bakicara bagatega amatwi murahira indahiro mu mategeko y'igihugu amategeko y'igihugu agenwa n'itegeko nshinga rya Repubulika bakongera bakirirwa bahagaze mu gitondo gusaba no gukwa no mu rusengero umunsi wose bakawiriza suko bababuze ibindi bakora babafite ibindi bakora ariko buriya hari ibintu bibiri cyabita hari ibintu bitatu bishobora guteranya umuryango uzi ko umuntu ashobora kuva muri Amerika atashye ubukwe mu Rwanda bw'umuntu bw'umuryango gusa aricyo kimukwe agategesha miliyoni zingahe miliyoni agategesha miliyoni agakoresha miliyoni zirenga zingahe atashye ubukwe bw'umuvandimwe mu Rwanda ica kabiri akava ikantarangi aje gushyingura cyo kino cyumvise neza buriya ibintu ni bitatu kuvuka gushyingirwa gushyingira no gushyingirwa no gupfa no gushyingura ibintu ni bitatu rero kuvuka umuntu ashobora kuba atatega indege ngaze kureba umwana wavutse ubundi bitegesha abantu indege bagaturuka ikantarangi n'ibintu bibiri no gushyingura no gushyingira no gushyingura muri ibyo bintu bibiri nz'abantu ejo bundi natashye ubukwe ku irebero nabantu nzi naturanye n'umusaza twari duturanye yatubwiraga ko abana be bagiye muri 94 bahunga bari batabagaruka mu Rwanda muri uyu mwaka wa 2023 nibwo abana bateze indege baje mu bukwe baje gutaha ubukwe bambwe bwa mushiki wabo bwa mukuru wabo bw'umwana mukuru wabo kubera iki kubera ko ubukwe n'ubwera ubukwe n'ubwera umusaza aratubwira ati abana nayo ifite abana bitwa gutya na gutya gutya na gutya baba i Burayi abandi muri Amerika abandi muri Australia bose twarababonye ejo bundi twari tubazi twababonye ejo bundi
Nari cyo navuga baba sasaza baba cyecuru baba sore n'inkumi baba bana bato baba biri uwo munsi rimwe n'ivuri kabanyagira abandi zuba rikabakubita abandi bakagendesha ibirenge babuze n'imodoka n'uburyo transport babuze transport ariko bakagendesha ibirenge kubwo ubukwe bwiza ari ubwera ako gacira abo bantu babagomba guhabwa gaciro niyo mpamvu executive umurenge yashingira nk'umwanditsi w'irangamimerere w'umurenge mu mategeko avuga ngo dore kitagomba kuba tandukanya n'iki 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 imicungire y'umutungo micungire y'umutungo mu buryo ubu n'ubu n'ubu ikizaba tandukanya dore n'iki n'iki itegeko nshingarira biteganya uburyo mugomba gutandukana gucinya umuwo mwashakanye gukora ibintu by'urukoza soni iby'urukoza soni byo bibiliya hari igita risobanura marozi bikinwe iki bibiliya ntibivuga bibiliya ivuga ubusambanye yego ariko bibiliya ivuga ngo niba noneho umuntu atandukanye umwarigisha waziko asubira iwabo n'iyo gisanjo reka nze gatoya ibyo navuga by'umubiri ubwashyize nabyibukana n'ingikorera kuri Big Town yego twe tuganira ukubutse Cameroni ariko namwe ruti nandi kumwe na Mutesi abantu bange batangira kugenda babihuza bakavuga bati pasteli Claude na Mutesi Cameroni bose yange sibahuza abantu bafite ibyo bavuga ariko ni Imana ifite ikituvugaho yego mu byo abantu batuvugaho bitandukanye n'iki Imana ituvugaho abantu bavuga amagambo ariko Imana ikatuvugaho ijambo Cameroni twatashye ubukwe bw'umuvandimwe bw'umwana w'umukobwa utuye muri Australia yari yakoreye ubukwe muri Cameroni. Mbese icyo wabwira abantu umwana mwagiye gukora Cameroni wowe na Mutesi? Twatashye ubukwe. Nta n'umwe natwe twenyine twavuye mu Rwanda. Indege ntabwo twayigiyemo ari njye na Mutesi gusa, hari n'abandi bagiye muri iyo ndege. Kuki abantu benshi bahuza ko wowe na Mutesi kuba mwarajyanye Cameroni mwaba mwaragiye mu izo gahunda nyine zanyu wowe n'abantu bakike ko hari n'ibyaha mwakora mwabikorera mu Rwanda mugakora chips mukajya gukora ibyo nk'ibyo nyine. Hanze y'igihugu sinzi impamvu abantu baba bitekereje gutyo usanga nyine biri sinzi ubwo kumva batabike ukumva atari yo mpamvu y'ukuba mwembe muri mwenyine mwagiye wese afite umuryango ndakeka ko icyo gikorwa cyabajyanye umuntu yavuga uti nibyo koko ariko kuko nta muryango reka bamubwira ruke ibyo byibishwazi ko rero hari igihugu magutyo abantu bakagukeka ukumva Pastor Mutesi tuziranye muri 2002 ubu tugeze ubwibaye imyaka ingahe mu myaka 21 rero tuziranye na Pastor Mutesi ni imyaka yemera ko umwe yabaza uwundi ni imyaka itwemera ko umwe yabaza uwundi ni imyaka itwemera ko twaba dufitanye ubushuti bwa kivandimwe bw'inshuti Mutesi twarasenganye Mutesi twarakoranye mu kigo kimwe kimari cya banke cya kopeke imwe nashatse gutangaza ababyumva cyangwa se ababibonye bo barabizi abatubonye dukorana muri icyo kigo barabizi Mutesi twarakoranye mu buryo bumwe cyangwa se ubundi mu kindi kigo Mutesi ni umukozi w'Imana ni pastor ndi pastor sinibaza rero umuntu waba wubatse urugo ufite umugore cyangwa umugabo batekereza ko Pastor Claude na Mutesi bagiye muri Cameroon kuryamanirayo cyangwa se gusambanirayo uwo ngo navuga ngo nirari ritura mu mutima we buriyo umuntu atekereza icyazi kimubaho cyangwa yifuriza abandi cyageze kumubaho ariko Mutesi mufataga mushiki wanjye yabyemera atabyemera we simbizi uko abifata we ariko giye mufataga mushiki wanjye nigeze nanatangaza ijambo rimwe kuri Mutesi na Brigitte ndavuga ngo Bishop Brigitte na Pastor Mutesi ni predasien niyo twaba tugenda mu muhanda umwe muri bo ngabona igitenge kiraguye amaso yagiye arebaga gutya nari bahirya nkavuga ngo dore igitenge umwe yagubeye uyi igitenge Nago areba. No. Hari ikintu kiba mu muntu. Ego. Hari urukundo ruza mu muntu. Umutima wawe ukawuhoza kuri uwo muntu. Ari ku mutima nkunda Mutesi. Umutima nkunda Brigitte. Urukundo ukunda Mutesi. Brigitte na Bishop Brigitte. Ni urukundo rwa mushiki na musaza.
uko naryamana na Claudette uko naryamana na Claudette mu gitanda kimwe wabivise neza ngo umutima wanje uwe wahahamukira Claudette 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 ni mushiki wanjye n'abandi bashiki wabivise neza harimo muri famille hari bamuri hari gero umuntu avuga ngo ufite abana bavuga kagira ngo nabana bange abana bamukuru bage se abana se cyane abana bamuri umuntu wange se abana se abana bamushiki wange se abana bange se so nabamubyara wange nabana bange babivuze neza arabonye numva bavuga ngo yatugiye afite abana umwana mukuru wa Claude Ngwanganiki urabyumva neza abantu bakibaza ngo umwana wa mukuru wange ni umwana wange umwana wa mushiki wange ni umwana wange n'umwana wa mubyara wange ni umwana wange siko bimeze buriya cyane rero cyo ndakuvuga ni iki Pastor Mutesi ni umukozi w'Imana kandi ni umuntu Imana yihereye ubwenge hari ubwenge hari n'ubumenyi Imana yamuhaye ubwenge bwiwe ubwo afite sibwo mfite nanjye shobora kuba hari ubwo mfite adafite izo sibwo mbese se buriya rero buri muntu wese afite impano Imana yamwihereye njye nasaba abantu ko bamwihorera bamukunde Imana ifite umugambi ku buzima bwiwe n'Imana ifite umugambi ku buzima bwacu rero ntabwo mfite kuba navuga ku muntu ngo ibi n'ibi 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 twahamagariwe gushayura izashaye ntabwo twahamagariwe kuzishabika gushayisha izashaye isayo ntabwo dutegetswe kuzikura mu ishayo hanyuma pastor wanyumvise ariko ko mvuze njye nabyumvise rwose nabyumvise pastor nkankubaze ikibazo kimwe tunagane ku musozo bwashize nabajije apotse yongo atese ko wambwiye ko umukozi w'Imana yageze ikibazo uhenda yanyweye nk'iyo nzoga watambuka ahantu ukamushyira mu maduka ugafunga fimu ukamujyana ahantu ariko ubwo watubwiraga ibintu kuri bwana Bamporiki Edouard bikarangira bitabaye wowe nabihabamo guterana amagambo avuga uteruye no mukozi wa satani nkuko yabyivugiye bla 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 bya bintu Claude yongwe yavuze wayifashe utese sababariye yongwe nimba byarakubabaje cyangwa bishobora bishaka kuba bitarakubabaje yongwe baramubabariye muponi apitaye wote amefika awaponyesha watu moyo Yesu ana wapenda umukiza geze afi Yesu mwiza rwose bo ibyo zinuvuze nakubwiye ngo dutegetswe gushayura izashaye ntabwo dutegetswe gusubiza mu ishayo izashaye igisubizo nicyo guhaye nicyo ngicyo mpaye Pastor urakoze cyane reka ngushimire nanjye nari ngira ibyo ngenzaho de contact yawe ubundi rero dusoze ikiganiro contact yanjye ni 0788 51 15 97 iyo ni nimero ya Pastor Claude Niyonzima Imana ifite PS hari kimana ishaka ro kubuzima bwa buri muntu wese wahamagara nimero tugasenga n'Imana hari kikugoye hari kikuruhije ukeneye ubujyana babutandukanye abantu barunganirana hari cyo ushoboye ntashoboye hari cyo ushoboye udashoboye ibyo byose bitewe n'uko Imana yagiye itanga impano zitandukanye kuri buri muntu wari we wese nemera ko ndi umukozi w'Imana nemera ko Imana inkoresha nemera ko ndi umuhanuzi w'Imana kandi
mbwira abantu ngo ibuye riserutse ntibarikishe isuka rero hari byabaye urabyemera ko n'ubukozi w'Imana ndabyemera urabyemera ko n'ubuhanuzi w'Imana nza kureba ari niwo mujyo sore kasunze rero umushumba witwa Ntambabazi Jean Baptiste umukozi w'Imana ndamukunda nabandi bakozi b'Imana ndabakunda abo bose mbabwire ngo uwiteka abamere umugisha rero nahoze ngana na Apotre Masasu Joshua Ndagijimana aramamagara arambira pastor komera turi kumwe nawe n'ukuri buriya rero rekabwire Apotre Gitwaza yavuze ngo hari inshuti zo mwibanga zitazwi n'abantu bari bo bose hari inshuti zo mwibanga rero rekambwire inshuti zose abakozi b'Imana bose muri rusange sinarondora amazina sinavuga ngo na Bishop Rugamba Bishop Rugamba yarampamagaye arambira Pastor Claude umeze neza nimeze neza hari inshuti zo mwibanga uwiteka bambira umugisha mana turagushimye mu izina rya Yesu umugisha utanga utonyeraho umubabaro nsabiye umugisha buri muntu wese kuri tariki ya 7 z'ukwezi kwa kabiri 2023 witwa ndiho kandi uzahora yiteka ryose izina ryawe reka rigaze kandi ritegeke buri muntu wese data twese uri mwisi yose hirya no hino kwisi mwami Imana ushyigikire buri muntu wese wababaye muri divorce yakoze mwami Imana muhamahirwe ya kabiri kandi umukomeze wababajwe data twese no kubura urubyaro reka umuhuru urubyaro wababajwe no kubura akazi reka yakira akazi mwami Imana hari abafite karande zo mu miryango zibakurikirana imyuka mibi bakurikirana ndatesha gaciro abazimu karande na kuzimu imyuka mibi ya karande imyuka mibi yo mu miryango imyuka mibi aho yaturuka hose yo mu mazi yo mu mashyamba iyo yose ndayitesha gaciro mu izina rya Yesu urakoze uwera wa Isiraheli rinda buri muntu kandi umukomeze icyubahiro cyawe gikomeze kubana buri muntu wese mana sengeye umurimo wawe sengeye abakozi bawe sengeye buri muntu wese muri igisi mwami Imana abakomeje ubwami bwawe reka bakomeze ababusubiza inyuma nabo ndagusaba kugira ngo batenze intambwe bakomere mu bwami bwawe Daniyeli yaravuze ngo datu tubabarire uwite kutubabarire ari Yerusalemu twaracumuye ngo twaracumuye ngo tubabarire ari Yerusalemu tubabarire akora amasengesho yo kwiyiriza kubwo ubwoko bw'iwabwiye Yerusalemu natwe twaracumuye twaracumuye sabiye umugisha ubwoko bwawe sabye imbabazi muri aka kanya kubwo ubwoko bwawe abakozi b'Imana kubwo umurimo wawe data twese suri inyuma reka utere imbere kugenda imbere mwami Imana basuri inyuma reka ubateze imbere inkoni yawe data twese itababaza wicyamuze buri muntu wese kugira ngo data twese amenye inzira agomba kunyuramo urakoze Kristo ubwami bwawe nubwo kubaka nubwo gukomeza hahirwumva amagambo yawe akayakomeza ameze nk'umunyabwenge wubatse inzu ye ku rutare imvura iragwa imiyaga irahuha imivu iratemba byikubita kuri ya nzu ntiyagwa kuko yari yubatse ku rutare mwami Imana uturinde kubaka ku musenyi ahubwo duhe kubaka ku rutare ariko Kristo Yesu wabwiye Petero ngo nzubaka itorero kuri wowe n'amarembo y'ikuzimu ntazarishobora uwiteka ngwira uturinde kandi dukomeze amarembo y'ikuzimu ntadushobore amarembo y'ikuzimu ntadutsinsure amarembo y'ikuzimu ntadufate uwiteka zaburi inani gatatu 17 uwiteka uganira na Dawidi Dawidi aravuga ngo nyereke ikimenyetso cy'ibyiza kugira ngo abanyanga bose bakireba mwari bamenye yuko witeka ntabaye ukamara umubabaro hari abantu bafite umubabaro w'abaro hari abafite intimba yo kutabyara hari abafite intimba yo kudashaka hari abafite intimba yo kubura akazi hari abafite intimba yo kurwaragurira no kurwaragurika mu bitaro bitandukanye hari abafite intimba y'imyuka mibi yakurikirana ibagendaho hari abafite intimba yo kubura ibyangombwa bihugu bitandukanye hari abafite intimba itandukanye yababo bari mu nzu z'imbohe bari mu magororo mu magereza abo bose mbashyize mu bise by'ibiganza byawe mbashyize mu biganza byawe ndabasengeye sengeye Baraka TV sengeye abakozi bawe sengeye abanyamakuru batandukanye buri muntu wese umuha umutima wo tugire wa mutima wari muri Kristo Yesu uwo mutima ni wonsabye Pawulo ubwo yageraga muri Atenayi asanga abantu arababwira tumva ubwo nageraga iwanyu nasanze icyapa cyanditswe Imana itamema none cyo kubwira Imana rurema yarenye ijuru n'isi n'inyanja n'ibiro byose Imana yashyizeho imbibi z'ibihugu nanjye muri aka kanya ntangaje Imana rurema yarenye ijuru n'isi n'inyanja n'ibiro byose iyo ngiyo ni itare iyo ngiyo ni itariganya iyo ngiyo ni ibasha gukiranura iyo ngiyo ni ituma abantu babaho iyo ngiyo ni igaburira abantu ni itanga akazi ni itanga ubwene gihugu ni itanga ibyangombwa ni ikiza abarwayi ni ikora mariyaje ababuze urushako bakabona urushako ababuze urubyaro bakabona urubyaro mwami Imana ingo zirimo zirasenyuka ndazisengeye reka zongere zubake ku rutare izo gusa abo gusenya warinde gusenya ahubwo bahe kubaka inyigisho zinoze abo bose ndabasenyeye urakoze Kristo ndagushimiye kuko witwa ndiho uzahora yiteka byose Yehova Rafa Jehova Shalom El Shaddai Elohimu Adonai mwinuganze kandi utegeke
kenya buri muntu wese musenge mu buryo bumwe cyangwa ubundi umurinde kandi ubukomeze arahamagara kuri telefone mwari imana ukomeze ubuzima bwabo kandi igisubizo wangeneyebo reka kiboneke muri wowe Kristo kuko wamenye wa ijambo wabwiye Yeremiya waramubwiye ngo nakumenye ntarakurema mu nda ya nyoko ngushyiraho ko umuhanuzi uhanurira amahanga nanjye muri aka kanya ndi hano nk'umuhanuzi uhanurira amahanga ndi hano nk'umuhanuzi uhanurira isi yose buri kintu cyose kitagenda reka kigenzwe nawe urakoze ndagushimiye senge y'umurimo wawe senge y'ubwoko bwawe senge y'igihugu cya cy'u Rwanda abanyarwanda ubuyobozi bw'igihugu cy'u Rwanda uburinde kandi ukomeze imipaka y'u Rwanda yose urinde kandi ukomeze uri Kristo uwera wa Isiraheli uwera w'Imana ngwino turinde kandi ukomeze dusenze twizeye dusabye umugisha tudashidikanya kubyo byose kandi ugiye kubikora kuri burumwe mu buryo bumwe cyangwa ubundi haramugiye gukiza haramugiye kuzamura mu ntera mu izina rya Yesu Kristo nsenze nizeye amena. Imana ibabere umugisha ndabakunda. Pastor Claude Niyonzima, Imana ifite PS. Imana igwe PS mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Hirya no hino aho uherereye hose, hari icyo watakaje, icyo watakaje. Uwiteka akongere PS, wongere ugire insimburangingo. Kicagiye, hagire icyo gisimbura mu izina rya Yesu Kristo nsenze nizeye. Amen. Nuhamagara telefoni nakwitaba, niwandika WhatsApp ndagusubiza mu izina rya Yesu. Uwiteka duhane umugisha kandi aduhire. Amen. Kuri itariki ya karindwi z'ukwezi kwa kabiri umugisha w'Imana ntukabure kuba ku buzima bwanyu mwese. Amen. Ndabakunda. Shalom, shalom, shalom.